nyemerera ngo utembereze mu bihe byahise maze nkwibutsa kahise. Aha turi mu mwaka w'1990 mbere y'ikitwa iterambere kiremwa muntu cyagezeho uyu munsi. Nyibutsa, harya byagutwaraga igihe kingana iki ngo geraho umuyobozi wo ku rwego runaka yabaga ari gukorera? Ikizire se cyo kumusanga kuri biro yabaga arimo arakoreramo cyo cyabaga kingana iki? Ni amabaruwa ngahe wanditse nyamara ntagire ko yaragenewe? Ese urugendo rwo kuva aho wari utuye ugeraho ikinyabiziga gitwara abagenzi rusange rwabaga rungana iki? Twibutse, ngaho tubwira icyo mwasabwaga kugira ngo mubashe kubona iby'ibanze nk'ibikorwa remezo, amazi meza, umuriro w'amashanyarazi, imihanda, amavuriro, amashuri ndetse n'amasoko. Nyemerera tugaruke gato ku mashuri y'icyo gihe. Ababyeyi basabwaga iki ngo abana babo babashe kubona amashuri bigamo mu mahanga? Byabatwaraga igihe kingana iki ngo abana banyu babashe kubona impapuro z'urugendo kandi zemewe? Bitekerezeho, gusa karahanyuze. Reka nkugarure mu mwaka w'2021 nyuma y'imyaka 31 yose. Isi iri ku muvuduko uhambaye mu iterambere, harazamurwa inyubako zihambaye isaha ku isaha, umunota ku munota. Abantu nk'ikiremwa muntu kiza ubwenge barajwe ishinga no gushaka aho bakura ubumenyi buzabasha kubabeshaho none ndetse n'ejo hazaza. Birumvikana neza ko amaso yabo yombi bayahanze ku mashuri yabo bwite ndetse n'ay'abana babo. Ese ni bangahe babasha kubona ibyo byose bibarizwa? Sigaho kwiheba, dore igisubizo cy'ibibazo byawe. Ni UHDSS, Universal High Definition Solution Services. Izo nyoza mu kureba kure ziguhaye ikaze. Universal High Definition Solution Services Limited. Iki ni ikigo mpuzamahanga gifasha abana kujya kwiga mu bihugu byo hanze mu mahanga. Iki kigo kandi gifasha abantu muri career counseling, admission guidance, pre-visa application services, visa application, ndetse bafasha n'abantu kubona amatike y'indege ndetse na insurance. Bafasha kandi abantu kuva ku kibuga cy'indege, hari byo bita airport pick up, accommodation arrangement ndetse na work permit. UHDSS kandi ikorana n'ibihugu birenga 36 ku isi hose. Ndetse niyo umunyeshuri agezeyo bamufasha gushaka work permit. Iki ni cyangombwa gifasha umunyeshuri gukora yiga, akaba yanagufasha wowe mubyeyi akirihirira ishuri. Erega mayi ibintu bigira ba nyirabyo. Ese waruzi ko kijyana ibyangombwa by'umwana wawe bahita baguhereza admission letter? Iyi ni yabaruwa yerekana neza ko umwana wawe yamaze guherezwa ishuri, kuko iyi baruwa ibiturutse mu kigo umwana yasabyemo ishuri. Si ibyo gusa kandi UHDSS ifasha abantu kujya gukorera hanze, haba muri Europe, Amerika ndetse no muri Canada. Icyo gihe baguha working permit, ariko rwa rupapuro ruturuka mu kigo cy'igihugu gishinzwe abakozi cyerekana neza ko wemerewe gukora muri icyo gihugu. Grant letter, iyi ni yabaruwa yerekana ko ibyangombwa byawe byose byahawe agaciro kandi byujuje ubuziranenge ndetse byemewe n'amategeko y'icyo gihugu. Ahangaha nta bicupuri biba birimo. Baguhereza kandi accommodation letter. Iyi ni yabaruwa yerekana ko umukoresha azaguha aho kuba ndetse akazajya naguha n'icyo kurya, ndetse yewe na kontara ikwereka neza ko wamaze kubona akazi muri iyo company ugiye gukoreramo. Umva kagashya, waruzi ko UHDSS ariyo company rukumbi muri Afrika yose yemerewe gukoresha bya bizamini byo kuri murandasi bimwe bizwi nka scholarship assessment? Aha, iyo umunyeshuri akoze ibizamini maze akabona amanota ari hejuru ya 75% cyangwa se 75 gusa, uyu munyeshuri ahita ahabwa full scholarship nta kabuza. Kuri isi dutuyeho, iterambere n'umuvandimwe n'indwara ndetse n'ibyorezo. Ufite uburwayi bwakuzengereje ku buryo hano utuye nta buvuzi utagannye. Iki nicyo gihe ngo UHDSS igufashe kujya kwivuriza hanze, kuva ubonanye na muganga kugeza ufashe rutemikire rugarutse mu gihugu cyawe. Inkuru mbareranira tuba. Aha, ndabizi neza ko watangiye kwibaza aho wakura UHDSS cyangwa se uko wabavugisha. UHDSS urabasanga aho bakorera ku cyicaro cyabo gikuru ahazwi nko mu nyubako yo kwa Rubangura muri etaje ya 2 mu muryango wa 203. Gusa wanabasanga ku mashami yabo mu ntara nk'ihuye ndetse no hanze y'igihugu aho bakorera mu Burundi ndetse no muri Malawi. Bahamagara kuri nimero zabo za telefone zikurikira arizo 0788 94 1631
cyangwa se kuri 0788 38 75 wanabasura kandi ku rubuga rwabo rwa murandasi arirwo rwa eshatu@universalhdss.com. mubyeyi, ubu murajye ku mwana wawe ntibikira amasambu, imisozi, amashyamba cyangwa se ibiyaga n'ibishanga, ahubwo ubu raga umwana wawe ishuri arikuremo ubumenyi kandi mureberere yige aho abafite ubumenyi n'ubwenge babukuye. Universal HD Solution Services, we believe in work.